Bantu namwe masangize twitinga udutegereje wahagaze si saa 5 zibura iminota ingana kandi twababwiye twavuganye saa 6 naho ndende saa 5 Umeze ntibevamo. Iki kibazo rwose kidakemuka ugere ku karere kidakemuka. Oya turatira bebe igihe twagereye. Saa 2. Niba nk'isaha gereye. Ndebe wajya ubona umuyobozi ushaka. Ntabwo tukoje mu nama muri kumva sugiza. Ko yakona bayirakaje mwana. Ndabega. Mwihorere mwana. Tuvugana saa 2 kuza mu nama mukiza saa 5 n'abaturage bamwe nabo makiza saa 5 se twari imoto dufite nta moto dufite mu byarakaze da ese mbara keke waranze se mwana shana uransetsa kuzinduka birasetsa nta muntu hasi uzinduka wawe. Twebwe rero dufite ikibazo kigira hano mu kagari, dufite ikibazo cyo kwibwa amatelefone gutya gutya wabona ijana rimwe ugahita ugura telefone ejo nimuretse kugura telefone. Sha warasaze telefone gusa se gusa kiriya kintu kimwe cyo utuza hasi undi nkawe wazibye. Nawe tuze twumvikane twumve ikibazo cy'umuntu nawe niba ufite ikibazo uri mu mateka. Ako gitifu ikibazo ukuntu ari kubivuga waceceka waceceka mbere mugaragara ngo turibahereza wenda mu bivuga. Nanavuga si umujura sinabyo. Wacecetse ikibazo kigakemuka abaye ibibazo byawe turi mu nama. Ahubwo se urabikora agakuka ari n'ukambere bakuka. Se wazi Afurika yagiye tugakora icyatuzanye ngo iki kibazo cyaduteranye cyangwa twebwe n'abaturage cyatumye tunabamagana turanga ubujura bwo muri uyu umujura arahari umujura arahari. Telefone nshyashya ndi kumanuka ahangaha bore babayijyanye. Njye nta n'umunsi nari nyimaranye igitsina ntiwabyumva. Bivuze ko mwese mufite ikibazo kimwe. Kimwe. Aya ntabwo njye Gusa rero ibintu byose mwavuze nabyumvishije ariko umujura njye namubonye. Umujura njye namubonye. Ese si nkuriya bana nawe wamubonye nkuriya. Muretse kubera ntabwo mukuru ibi ni mubwira. Kugira abanza agire icyo ababwira nawe. Umuyobozi unyungirije arakoze mwiriwe neza. Murabizi. Umva mwese mutuze niwongera uri gusohoka. Tugiye kwicara twige ku kibazo tubikemure ibibazo bikemuke nicyo cyatuzanye. Sicyo cyatumye muduhamagara. Buri wese agiye kuvuga ikibazo afite noneho dushaka umuti tubikemure. Murakoze. Umva wa mukobwa ufite umunwa muremure ari inyuma haguruka utubwire. Gitifu nawe rwose ni ugusesereza. Njye nyiri ikibazo mfite. Uyu mujama ejo bundi niwe wanyibye telefone rwose. Ni ukuri kw'Imana kandi ndabizi niwe wayitwaye pe. None si ikimenyetso kiri he? Iki ni ikimenyimenyi nawe yayigurishije ndahazi. Urahazi telefone yawe irahari? Irahari. Wakaba warahise ubigeza ku buyobozi ntabwo wari gutegereza inama gusa turabikurikirana tubyigeho usubizwe telefone yawe. Yego. Uyu muhungu nanjye yanyibye telefone afite n'abahungu be barara babiri bagendana. Abahungu be nigeze kumufata umuntu ambwira ko ari ikimenyimenyi ko ari bubatuma. Shema ni umujura. Aho ndahagurutse biranze. Shema bite ako mwabwira rimwe gemurira y'inama. Emeye umujura shana udutu. Umva muko kubatuka telefone koko urazifite ugiye kuziduha basi turebe ko ibibazo byakemuka. Icyo gihe bafatiye bakabarahise bakungezaho mwese gute bafashe bakandika. Abo gitigiye twarahuye ayifite ambwira ko afite uba uri kurwana uretse tutagiye mu bibazo byinshi gitifu. Ibintu umujura ntabwo nkeka ko ari muri aka kagari mureke dushaka umuti w'ibibazo mwe kunci warafashe urandiko. Shamani niwe mujura bafashe bakandika. Gitifu umujura yagaragaye none cyambere none ngo mutuze turi bubyigeho. Shema niba ari ufite izo telefone ni umuntu mukuru turagenda iwabo cyangwa iwe aziduhe ariko ikibazo nibariza uyu mukuru w'irondo. Kuri umukuru w'irondo ukaba uri umuyobozi gute wibwa telefone ukabishinza umuntu nta kimenyetso nta bantu ugira mukorana ku buryo mwe kumufata mukamushyira. Barafatanya abantu ahubwo ubwo ntabwo baragabanya. Muceceka hari undi mwana ufite ikibazo. Murakoze muyobozi nanjye umuhungu ngo ni Shema hari ahantu mperutse kujya numva ari kubyiga. Gute? Waba Umujura bose. Waba ufiteho amashusho, amajwi cyangwa ibindi bimenyetso? Oya, ntabyo mfite, ariko uyu muhungu icyo nzi cyo njye naramwiboneye gutya, ntabwo nigeze nkoresha ibyo. Ahera ko mutayasangiye. Oya. Tuzi. Akoresha nawe tuzanye kuko utagiye kubeshya. Shema n'abarere n'abatanabaharuzi. Hano hirya kwa Mutuze. Ariko si ubundi mwese ndumva mufite ibigambo byinshi, muragira ngo ikibazo tugikemure gute? Uriya nagomeje kubumvira, nabuze n'umwe ushobora gufata umwanzuro avuga ati reka dukore gutya. Muyobozi, njyewe ikintu ndi kumva cyakorwa ni uko batugarurira phone zacu, kuko phone zacu turazikeneye kandi ikijura twagifasha. So, icyo numva rero, niba ikijura kitatugaruriye phone zacu, ni uko ubuyobozi nk'akagari mwaturihira phone zacu. None se ko muvuga mwese mufite ibibazo byinshi bitandukanye, ubundi gute babiba amatelefoni, ko mwese muri kwifata mugashinza Shema? Hari ufite ikimenyetso kimushinza ngo tubone aho duhera? Erega gitifu, ibyo naherekane ndi kuvuga, iyo uri agahungu keza mu mudugudu, abantu bose bakwirukaho, babona wiyambariye icyango ngo ndi ibyo bintu bashingira babivuga ubundi. Ariko agahungu keza birasetsa koko. Wowe uri keza n'ubujura bwawe, uriba uriba uriba. Ariko gitifu, ibintu bavuze, uyu yavuze ko ari umujura, n'undi yavuze ko ari umujura, ni umujura nta bwiza bw'uyu, ni ubwiza se bwawe, icyangwe nacyo wacyanuye hahandi. Rega buriya gitifu, telefone zacu ntabwo bazibara uko twagiye, no mu nama barazitwiba turi mu nama. Mu nama bahakwibira telefone birashoboka? Muri mwe mwese wari udafite telefone yiwe? Reka nta muntu udafite telefone, kuko natwe duherutse kuzigurira. Okay, koko. Twakoze neza, isi turazifite. Ubwo sizo twazifite. Niba nazitsindiye da. Phone yanjye igiye. Muyobozi, phone yanjye barayijyana. Njye yanjye nyifite. Ntabwo ari byo rwose. Oya, oya. Ko mwaba mwibanye se namwe ubwanyu? Ese phone yanjye? Umujura, reka reka. Murebe mu mifuka neza ko ntaziriho. Ibi birakabije. Cyangwa ntazo mwazanye. Ibintu birakabije ko. Oya, niyo mpamvu mwabikubwiye ko umujura ahari, umujura arahari rwose. Agakobwa turafite. Oya, hano hari umwana tugusaba. Umva muko, ndavuze ngo cicika wambaye impungu ye, ngwino hano unsakire Shema. Nibyo mbonye. Oya se. Ariko niwe yitaba. Igitifu se? Tubona se. Gitifu ntabwo ari umujura. Oya se. Okay, iyi phone si imwe yawe. Si yawe. Phone ni yawe, ni yawe. Gitifu yitangiye bamwibona. Ahubwo niwe mujura. Cyangwa iragushira. Reka igitifu nakwibonera. Nashatse nayibuze, none iturutse mu nzu, iturutse mu Igitifu. Cyangwa ndayishose ndariyaguye. Nashatse nayibuze. Iyi telefone ivuye kuri njyewe. Gitifu. Gitifu ni igisambo, ahubwo dore igisambo. Telefone zacu. Reka umva, reka musane gitifu. Nanjye nayibuze. Reka Ewe muhumbazi. Nanjye mbonye. Ndayibonye. Singiyi. Singiyi ko. Phone yawe. Telefone zacu. Ngiyi. Have have. Yanjye ngiyi. Iyanjye isigaye he? Yanjye. Ewe tata we. Ini yanjye. Isi imwe yawe. Phone yanjye nabuze mwe. Reka gimyi. Phone yanjye iragarutse. Abari ukwezi kose abo umunyerondo turegura. Giti. Izi telefone si njye wazifashe, cyari iki gihugu rwose yazikize. Bazishyiraho. Giti. Ubuse tuvuge ko telefone zanyu mwese muzibonye ntabayibuzera? Nabivuga wagira ngo igisambo kubera iki? Urareba gitifu atari igisambo, gitifu namubwiye uravana uduhaye nawe n'izindi telefone wadutwara. Si ibintu ni ibintu bishyigikiye se ahubwo muri aka kagari? Umudugudu se yari kumushyigikira. Niyo mpamvu twaziburaga ntituzibonesha. Gitifu. Aha ibyo mureke, wanadukomeza inama mubireke. Mubanze. Mutware n'izo yabibye zibahereze.